ejo bwose ikibazo cyaje kubaho iyo imodoka narinjemo yaje gutoboka ipine. Hanyuma rero ubu ngubu gahunda twari dufitanye numva turi bukererwe nk'iminota nka 15 yongere bwose. Ubu ngubu nabuze ukuntu nabigenza, gusa nabuze umuntu natuma ipine. Hari ipine ya reserve nshobora kubona hajya hirya werekera wa muhanda. Gusa rero bwose hari umuntu nari mbonye gato namutuma nkareba ko yayinzanira kugira ngo gahunda twari dufitanye tutaza gukererwa. Gusa mbonye hano umuntu natuma reka muvugishe. Bite sha peti? Salam. Namu bose abira salam. Mwaramutse patro. Mmeze bite? Ariko ndi kubona hari ahantu muzi. Maze igihe gito yanje mu Rwanda, urumva rero ko nta hantu wabonye. Byashoboka nari ngo kwitiranya n'umuntu nabanze. Ibyo tubivemo, ufite gahunda ndiho ndakererwa, hari umubosi twadufitanye gahunda, umubosi mugenzi wanjye. Nagize ikibazo imodoka yanjye yatorotse. Ndashaka ngo ukomeze hirya ku... Uri gushaka umukanishi? Hoya, ndashaka ipine ya rezeri. Mu modoka mfitemo muri butu mfitemo ibikoresho, amajeke n'ibyo gufunguza. Ubundi cyose ikiraka ntiwagikora ukashyiramo ipine. Ikiraka si ugufite amafaranga, iyo ufite amafaranga nta kibazo nabigukorera. Rero wowe ikintu ugiye gukora, ugiye kugenda ku igaraje riri hari imbere, ugemere ukira nzi ko haba igaraje, ugende ubakumere ipine, hanyuma unzanire ipine hano uyisimbure uyishyiremo. Nta kintu ugira ikibazo cy'amafaranga, agende abagose ndakwishyura. Telefone yanjye mwa usoho yindi. Oya bakire, ntago nahemukira akantu nk'aka ngaka ka mimo. Reba ukuntu umeze neza, urabona isaha ni zahabu. Kandi ikindi, iyi amafaranga byarakemutse. Ako gatelefone sishobora kugahemukira. Wowe kazane wihute utebuke. Narebe kafe ko yo gusegera, ariko nanjye ngiye gutega umunyonzi mfite mbako sari imbere gatombye. Narebe uretse nego umunyonzi anza mpamagara umunyonzi. Uramunyonzi va tugende mana. Nazemo akazi nanjye nyakorere tu aya ingaho tugiye kwata sari aye nihita ndikuzana kandi mutebuke ngiye guhita ndikuzanira mu minota mike yenda nihita ndikugezaho n'umunyonzi ndabona kuboye. Bamuka tugende wano ako wagira na courage ufite. Na courage ufite, bamuka tugende nani be wagiye wano. Uragarukira isi tugende ntani mbere ko ndeta niza ndeta niza eh tebu sha uyu wenda mwemeje tu aka na akazi aka niko kazi keza azayobere no kurandi ba ndabona amageze da gusiri none ryo garaje ramutse yambira asanga ndabaza ndera ko namuntu ndi kubona hano hasi eh ipine niwe yavugaga ngo ngani ryo ndi bumujyanire kadupfe kukijyana nubwo gishaje wasanga ari cyo akeneye. Umunyonzi vayo dupfe gupakira pakira uko kiremeye cyo kuri ciro uramukire turera nimba ari ryo yari akeneye. Gutya si neza nga tugende turi mushira. Tugarukira wawe ndabona mageze hano siguriye hano namusize uretse manze umuro wino pine maza ndebe nimba ari musize uretse ndebe nimba mubona aho yaduhereje murebe wawe kandi kubona mbese ubundi ntaho hari si telefone yanjye rayo kanzidire telefone yanjye yo fona nayo ndi kubona ra mwese wawe tutari murangisha kandi twahagiye nesuko nari musize aho ngaho hari kamanze nanjye ndebe ariko na telefone yanjye arayitwara mwese kari bosi wawe aho uragira uramufata rero nonese reka tube tumutegereje gato reka tube tumutegereje gato oya ariko si nawe mugende bazi aha ubu ndi kumwe n'abastari hano abo muri Nabwenge ukuri TV sasa uri imbere yanyu kuri kubabaza ikibazo muri kubona gute nk'abantu muri kwenjoyinga muri kuri tere muri kubona mukuri biraza gucamo koko umva imiti irakoreka papa ibintu ni neza kabisa ubu ngubu nta mutima mubi kabisa ubu ngubu ibintu bimeze neza sasa mushiki wanjye nanjye nakwishimiye cyane nabonye uri kuri gukina nta kibazo ufite umugabo uri kukwitaho muri iyi minsi kabisa uri kubona gute bimeze neza aha murakoze cyane sasa aha murakoze nkaba ndi kumwe n'umusitari hano epero
aka tugira icyo tumubaza yagiye tubwira kuri Stein muvuyeho kano kanya amaze gutambutse. Ah, ubundi sinema ni yindi se. Ugomba kumenya uko sinema ari indi se. Iyo turi muri sinema tugomba gukora kazi kose. Nta bintu byo kubikeka. Ah, none impero. Murabona gute muri iminsi mike ya turi gukora tuno tuntu twacu turi kugenda twa prodinga. Ah, mu byukuri muri kubona hari cyo tuzageraho mu minsi iri imbere cyangwa tuyacyari. Don't forget subscribe. Ukola like ukavuzana inzogera niwe bagirwa ukola subscribe. Murakoze cyane impero. Yeah. Ah, mwenda pilote. Aha, sasa giye gitangariza abakunzi b'ukuri TV. Ah, urabona hano uko bimeze hari abana benshi. Hari amagare, hari abakinnyi dukorana hano. Tukaba dukora umukino witwa ukuri media ushaka kumenya ibyo dukora, wajya kuri ukuri media. Cyangwa se ukajya kuri YouTube ugahita ukora ahantu hari inzogera. Icyo gihe cyo gukora yo scrap uhita ubona imikino dukina n'abagize groupe. Icyo gihe nawe ukagira uburyo watwamamaza. Ah, okay pirate, urakoze urakoze. Reka mvugane. Wow, murakoze cyane. Ndishimye kuba mbasanze noneho muri no muri kwisayidira cyane. Okay, ndishimye cyane. Iyi ni ukuri TV. Ishaka kugira ngo mugire commentaire mwaduteraho gatoya kuri Nabwenge Silas muri gusohora muri shootinga kano kanya. Eh, nabona nibizima, urabona na boss araje. Zihagaze rugamba sasa. Turabishimiye cyane. Ah, ndubugende wabambaye ingufu. Eh. Ndukore cyane. Mukuri TV. Ukuri TV Media. Ah, wi Media. Ndabona muri Nabwenge nyamara ntacyo bitwaye da mu minsi iri imbere pe. Ariko umva, ubundi ufite speed. Ingo rwose rwose. Oya, na kibazo rwose. Nose ruga. Rugamba pe. Ndakumva kandi ndahabaye. Urahabaye rwose kandi ibintu bitambutse hano ndabibonye ni ibintu byiza cyane rugamba rwose. Ndahingo pe. Sasa rugamba. Ubu ngubu kano kanya ndabona ewana. Ubu ngubu uri pampye. Uri pampye. Ah, iyo bita Yola. James. Ah, ibwira abakunzi b'ukuri TV. Sana sana twatuye muri shoot kabisa. Ah, twatuye muri shoot ya Glute ukuri media. Twatukora series zacu ntabwe. Hano urabona ibintu bari danje abantu hano babashinzwe ku gikorwa cyacu. Rero ugomba kujya kuri ukuri media, subscribe, comment and share birakenewe kandi iyo ni inkunga ikomeye.